mu mwaka w'igihumbi magana ane ushyira w'igihumbi magana atanu Yuhi wa kabiri Gahima ashaka umugore, haciye iminsi ashaka uwa kabiri. Ishyari ryatangiye kuva kera, umugore umwe akifuza ko umwana we n'igikomangoma ari we wazacungura umwami, undi nawe nuko. Yuhi wa kabiri Gahima areba kure, ahitamo kugabanya abana be bombi igihugu mo kabiri, inzangano mu muryango. Juru agashaka guhekura mwene se Ndahiro Cyamatare. Ndahiro Cyamatare afata Ruganzu Ndori amuhungishiriza Karago kwa Nyabunyana mu rugo kwa Karemera. Intambara zitera igihugu cy'u Rwanda, ibatera u Rwanda, ingoma y'Ingabe Karinga iranyagwa. Baramwica, batera Ndahiro Cyamatare baramwica. Ruganzu yari Karago kwa Nyabunyana mu rugo kwa Karemera, atangira gutegura gutahuka gucungura ise Ndahiro Cyamatare ngo agaruze icyubahiro cye. Yambuka uruzi rw'Akagera, aca muri pariki y'Akagera, atungukira i Gatsibo. Mukurikirane inkuru ivuga ku mateka yabayeho. Nyange zibushiru hakurya y'ubuhoma, ngo gacacakara nteze ningaruka ndagatema katazategura ungano. Nyange kana kajya kurenga tunsigaturajyana nanjye nari umugezi. Dore sinzi kibungabunga nk'insina y'inyamunyo, nk'insina y'inyamunyo n'indi y'intokatoki. Ababa, ni rubaka rwa mukanya rukarwanwa rufutoze mvugo ndi nkubangira janje. Have a merry night,
ndabahize cyamura ayo matsinda twara yanyoboza umugenzi ngo nirindirwa ruhanika bari teye ka gasaza ko kwanda yishimiye mama zagashimye ngo cyokere nkamandwa ya rusine nzakubangurira muri bande mukomoka nitwa seburi koko nje nirutse ku mayaga yanzanye ubutumwa bukomeye ku mugabe kazi wa ndakubwira inka ya nyana bana n'intambira bigwi intore yakanze mu nzu ntibenegeze yimu kwezi kubanda uyu kundi umushumba akazayibwirwa n'umwumano nyiri inka akazayibwirwa n'inkongo kundi ushokera inkamandwa ya rusine turakwara iki nyiri cyubahiro hari umuntu uzanye ubutumwa buturutse hanze y'igihugu mureka atambuke ishi bugoga bwa rukinga bakora mu nkokora bukanika mu nzira bakora mu mutana bugashimuta umutana zikomandwa ya rukome turakwarikiye ndakubwira ikibanda bahize icyamuranguza wa ruhimbi ayo macumu twara yanyoboje umugembe hariho iryo umuririmbo n'irindi rya ruhanika bariteka agasaza ko kwanda yishimiye amenya agashyira mu kanwa amagara agashyira mu nda kundi ucokere inkamandwa ya rusine turakwarikiye nyicyubahiro nambaza n'ubutumwa butari bwiza habaye iki kandi nyicyubahiro umwanya w'ubuhanga ntibishoboka kandi bishoboka we umwanya yatanze iyo mpaye nka sebo ntabwo twataramye tubaye abandi tubaye abandi data nditegurira gukomezanya n'ubwami bushya data ngiye kugaruka muri gakondo sinitegurira kubona ababarira bakoze ibi sinifuza kwangiza igihe n'imbaraga nzita ku banzi bawe nibyo rero nabashije kubakaho data nditeguriye kugira byinshi nubakaho mu banyarwanda data ndasaba wowe n'abakurambere ngo munsabire ku mana z'u Rwanda ibimeganya gukora zizabimfashemo uyu ni umugombe umugombe uzakugombora mu nzira mwana wanjye abakera niko babigenzaga uyu ni umwishwa uyu ni umuti ukomeye w'ibwami mwana wanjye mbawe nkwiriye gutahuka bajya gucungura data batabarizwa n'umugongo mwana wanjye ndakumva mbawe uko niko kuri rwose ukwiriye kugenda ariko ntuzigere umenyekana uwo uri we ibyo bakugiye cyane makiga mawe nanjye simba umwana nzagenza ntyo kandi nzakomera ku ruhembe rw'umuheto tugomba kubanza kubaza abakuru y'urugendo rwawe ahubwo ndakumva mawe tugire tugende bakiri kare izi nzira tujye kwerekeramo tugitega amaso
yose bimeze bityo. Mwana wanjye, urangiriza abizerwa batatu mugiye guherekeza igikomangoma mu rugendo. Ndakumva mama, kandi ndabikora. Uwo mugabo nzi ko usanzwe uri umugabo w'intwari. Bano bameze komakomye aherekeza igikomangoma mu rugendo. Cyaba cyakitse ariko nta kibazo. Nanone aracyari savimbi wanyu nkuko bisanzwe. None mbere ko dutangira agafilime kacu, agafilime k'ubwenge, reka mbanze mbarangira hano mushobora kujya kwivuriza. Muri yari ukuntu mbabwira abantu badafite n'ubuzima buzira umuze, ugasanga na filime yanjye ntabwo bayumva nkuko bikwiye. Bahise ngo iki? Sekar Company Limited. Aba ngaba ni umuvuzi gakondo, urumva ufite icyangombwa cya minisante, murakibonye, arazwi, aremewe, kwa kundi bavuga bati uyu muntu ni umuhanga koko. Noneho rero imiti bagufitiye yo ni myinshi, wowe gerayo. Ntabwo ari byamindi bakubwira ngo urumva ngo naje ngo rubage impande baragusuzuma. Hari n'igihe rimwe na rimwe ushobora gusanga ibyo ukeka atari byo urwaye, bamara kugusuzuma bakaguha umuti ujyanye n'uburwayi bwawe. Biroroshye, gana Sekar Company Limited. Hari Nyamirambo, urabona meza hoterezoro inyuma nko mu gikari cyayo, hafi aho ku muhanda, uwo wabaza wese ahita gutungira agatoki. Imiti yo ni myinshi, ibyishimo by'urugo, ba bagabo bagira gutya bagira mu gikorwa bakishaka bakibura bagukoraho rikaka. Erega ntabwo uri umunyantege nke, ahubwo urarwaye. Ngwino tukuvure, indwara zo ni nyinshi, indwara z'uruhu, indwara zo mu mubiri. Imbere baragusuza umundi bakaguha umuti. Imiti yacu ikozwe mu bimera, ntabwo ari kuvuga ngo ni ya miti ndangwa iki ngo ya ni ibimera. Bakoreye ubushakashatsi imiti bakayikora neza cyane. Iya ni Sekar Company Limited, aho ngaho Nyamirambo mu Biryogo. Aha, ugerereyo bagukoreho ryake ubundi hano muzavuge ngo sinabarangiye. Narabarangiye, ubwo hasigaye ni ahanyu. Ndabakunda cyane, twikomereza n'agafilime kacu. Aracyari savimbi wanyu nk'uko bisanzwe.